Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Mr. Joy Inda TV nkuko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu. Reka amakuru yacu tuyerekeze ahangaha ni mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse ahangaha akaba ari ku butaka bw'u Rwanda, ariko tukaba tugiye kwibanda kuri iki kibuga cya Bugesera kigiye kuzura cy'indege. Ariko Kayumba Nyamwasa akaba ateguje ko agomba kuba yagifata mu gihe cyihuse, ariko ibi ngibi bikaba byaje gutegwa ndetse no kudahabwa agaciro kuri aya magambo Kayumba Nyamwasa yabashije kuba yavuga. Wewe niba ushaka kudukurikira basha gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, utibagiwe gukanda kuri ka kazugera kugira ngo mumenye ko ndetse natwe tunamenye ko mudukurikiye gatanu kuri gatanu. Nge nababwiye ko nitwa Mr. Joy Inda, kimwe nkuko dusanzwe tubagezaho inkuru twicishije kuri Mr. Joy Inda TV. Ni mu gihe kandi uyu mugabo yarahiriye ko byanze bikunze iki kibuga cy'indege ko kigomba kujya mu maboko ye byanze bikunze, ariko ibi ngibi ntibyigeze bihabwa agaciro. Ni mu gihe abaturage bamwe na bamwe bagiye bamuha gasopo ndetse bakamushyira mu kato gakomeye cyane, bamubwira ko ibyo yaba ari gutekereza ko bitakunda. Ni mu gihe kandi Perezida Tshisekedi yakomeje kugenda amushyigikira mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi. Kuri uyu mugoroba tariki enye z'ukwa gatanu 2024, ubwo hamaze kugaragara ko M23 igiye gufata muri Sabunagana kirurirwe ndetse n'umujyi wa Goma, hasigaye ubundi bagakora amateka akomeye, ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze ko agiye kuba agashya gakomeye kandi bakivugana umwanzi mu buryo bwihuse cyane. Njye nababwiye ko buri kimwe cyose nzajya nyibagerezaho ku gihe. Wowe nta kindi usabwa ni ukudukurikira ukabasha kuba waduha ibyo tugusabye cyangwa se ugakanda no kuri ako kazugera. Reka tubashe kuba twanyarukira kuri uyu mugabo Jean Pierre Bemba, ubwo yaje kuba yategekwa gufata uduce tumwe na tumwe Perezida Tshisekedi yasanze twarafashwe, ariko ibi ngibi bikaba byaramunaniye ndetse akavuga ko bamushyize mu gihano gikomeye cyane. Reka tubashe kuba twagana kuri Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga, ndetse uyu ngo bakaba bamwita Christopher Rutundura, ndetse ubwo akomeje kugenda akora impinduka zikomeye zirimo ubugome ndengakamere ndetse n'ibintu bitari byiza cyane. Twababwiye ko buri kimwe cyose tuzatukibagereza ku gihe. Ntabwo twabagezaho inkuru twirengagije ko Perezida w'u Bufaransa ndetse na Perezida wa Amerika babashije kuba bategeka Perezida Tshisekedi gufasha umutwe wa FDLR ndetse akabasha kuba yawirukana. Perezida Tshisekedi akomeje kugenda yikiriza ariko nabishyire mu bikorwa. Njye nababwiye ko buri kamwe ku kandi tuzaba tukabagerezaho ku gihe, buri uko mubyifuje n'uko mubishatse. Reka tubashe kunyarukira kuri uyu mugabo ukomeje kugenda akora impinduka ndengakamere zikomeye cyane, ubugome bukomeye cyane, aho buri muntu wese wabashije kuba yahohoterwa na Perezida Tshisekedi kwa bavuga ko uyu mugabo ko azabihanirwa bimwe birenze n'amategeko, ndetse mu gihe yaba atakiriho. Ni mu gihe kandi Kayumba Nyamwasa akomeje kugenda asaba ubufasha Perezida Tshisekedi ko yagira icyo amufashaho kugira ngo abone uko yatera igihugu cy'u Rwanda, ariko ibi ngibi ntibyigeze bihabwa agaciro bitewe n'amahano ye yakoze. Ariko Perezida Tshisekedi kubw'imbaraga ze n'ububasha bwe akumva koko yabimufasha, ariko bikaba byaramuyobeye. Ni mu gihe kandi ibi ngibi natwe twiyemeje ko buri kimwe cyose tuzaba tukibagerezaho ku gihe, ndetse byanze bikunze ko tuzajya tubabwira buri uko bwije n'uko bukeye. Reka tubashe kuba twanyarukira za Rubumbashi. I Rubumbashi haravugwa y'iki? Ese umujyi wa Goma haravugwa y'iki? Ese ku kibuga cy'indege airport ya Goma haratangazwa y'iki? Ni ibintu bikomeje kugenda abibagaterera nzamba cyangwa se akarushya anzamba. Njye nababwiye ko byanze bikunze uriya mugabo Perezida Tshisekedi ko afite kuzisanga mu bibazo bikomeye cyane, bitewe n'amakosa akomeje kugenda agira mu buryo butari bwiza. Ni mu gihe kandi amahanga amwe n'amwe yabashije kuba yajya muri ibi bibazo, ariko ntibyagira icyo bitanga. Ntabwo twabagezaho inkuru ndetse twibagize inkuru
Jean Pierre Bemba ukomeje kugenda akora impinduka azikomeye cyane. Ubasha gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, utibagiye gukanda kuri ka kazugera nge nababwiye ko koma ari kubw'imbaraga zanyu n'ububasha bwanyu. Reka tubashe kubabwira kuri aya masaha y'uyu mugoroba ko akomeje kugenda akora impinduka ikomeye cyane. Nshuti, nk'uko natwe twiyemeje ko buri kimwe cyose tuzaba tukibagezaho, nabwo twabagezaho amakuru twirengagize ko uyu munsi ari wo munsi wa mbere wabaye mubi ku gisirikare cya FARDC ndetse aho kibashije kuba cyakwicwa nk'aho kitigeze kimenyekana cyangwa se kibe kizwi. Ibi ngibi byose ni ibyagiye bisabwa na buri muntu uwo ari we wese, ndetse banishimira n'ibyabaye bitewe n'uko bari basanzwe bakora amahano akomeye, ndetse bakaba baje kubiryozwa ndetse n'Imana ikabibahanira n'icyo. Reka tubashe kumva ijambo ry'umukuru w'umunyamakuru ukorera ku butaka bwa Congo, twumve ijambo rye iyo agiye kugeza ku bakunzi ba Mr. Ajoyinda TV. Twe twababwiye ko buri kimwe cyose tuzatubagezaho uko nuko bwije n'uko bukeye. Ngerere mu gihugu cya Congo bakabasha kuba bayirukana yuko ari iri guteza umutekano mukeya. Ni mu gihe kandi wabashije kuba yabimubwira ari Emmanuel Macron. Uyu nguyu akaba ari umuperezida w'Ubufaransa. Reka tubashe kubabwira ko igihugu cy'Ubufaransa gisanzwe gikorana n'igihugu cya Congo, ariko aho baje kugira inama Perezida Tshisekedi Tshilombo bakamubwira ko kugira ngo azakagire umutekano agomba kuzagira ibyo agabanya, ndetse akabasha kuba yanaca n'agasuzuguro kari mu gisirikare cye. Ni mu gihe bamwe bari kugenda barongotana ndetse banabura n'aho bajya bitewe n'umutekano muke uri kugaragara mu gihugu cya Congo mu buryo butari bwiza cyane. Njye nababwiye ko buri kimwe cyose nzajya nyibagerezaho ku gihe, kimwe nk'uko mari ku bw'imbaraga zanyu nahari ku bw'imbaraga zanjye. Nshuti bakunzi ba Mr. Joyinda, reka tubashe kuba twakomeza kubasomera iri tangazo rikomeye cyane. Ibi bikubiye mu nyandiko uyu muyobozi wa M23 Bertrand Bisimwa yashize hanze akoresheje urubuga rwe rwa X, ndetse rwahoze rwitwa Twitter kuri uyu wa gatatu tariki ya mbere Gicurasi. Mwibuke ko kandi nubwo turi muri Gicurasi ari tariki makumyabiri n'enye z'ukwa kane, nanone wongeye kuba abara akomeye cyane kugezana n'izisa tariki ebyiri z'ukwa gatanu 2024, aho bikomeje kugenda bivugwa ko bikomeje kugenda bibagaterera zamba. Yavuze ko kuba ingabo ze zarigaruriye kariya gace kibitsemo ubutunzi bukomeye bw'amabuye y'agaciro, bitavuze ko uyu mutwe ushaka ariya amabuye, ko ahubwo byakomotse ku kuba igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo cyarakomeje gushotora ibirindiro bya M23 biri izi muri iziriya nyandiko z'uyu muyobozi zivuga ko M23 yari yageze n'igihe isaba imitwe irimo FDR wa Japan n'ingabo z'u Burundi guhagarika ibikorwa by'ubukubaganyi abaturage bo muri ibyo bice bya Rubaya, aho yanasigenze gukora ibikorwa byinshi cyane bigamije